Ese waretse tukicarana, tukaganira, tukareba kuri bino bibazo byose n'impamvu yabiteye, kugira ngo wereke umwana wawe ubwambure, ugende ujye kureba ubwambure bw'umwana, nawe wiyambure hariya, ugende umwana wanjye umufata. Ceka, stop! Sinzongere kumva ndwigiye mu kanwa iryo jambo. Sezerana, njye nsezerana nawe. Nakubwiye ngo ntabwo nakubwiye ngo uriya muryango urufunguzo rwawo niwo ugomba kurubika. Nari ngufite. Kevin aciye niba Ngereka amabwire, ndarambiwe, ndarambiwe, ndarambiwe ku izina ry'Imana. Ntabwo wamvugira. Aho umugira Ubu abantu babiri, abagore babiri, muri gupfa ibiryo bingana gutya. None se ibyo ni ibiki? Ikibazo nguhaye amafaranga ukambwira wo kuya amakuru. Eh? Hari ikibazo nguhaye amafaranga Yego. ukambwira wo kuya amakuru. Urumva ikintu nakoze rero ni kimwe, hari ibyo kujya kumuha amafaranga yanjye, nimba ari ubukire yashakagaho namuhaye ubwa burundu. Nyine nsanze Kayisa yaryamye. Aharyamye? Yego. Yabaye iki? Yapfuye. Ayo mu ijoro, Kevin, iki waye iki? Njye ntabwo nabyihangana kubaho muri ubu buzima ntafite umwana wanjye. Ngiye kuzana umwana wanjye ku buryo nabo bazabaho muri ubu buzima bareba umwana wanjye, akazajya bibutsa ibintu bakoze. Urumva ibyo nkubwira byose ubyumva, si ubu kiba kiri kumva iki gicucu undi ajya nkubwiramo kuzunguza wagira ngo uri ntuzi. Banza n'uyu musore mwarakoze inama mwayo gushaka. Sinzi ibyawe, wowe uri gukurikirana byinshi, bati ngo data ni umusinzi, iki n'iki, iyo muhurira agatuku ehe ikimera cyo mu mudugudu rwanyu ninde wakihombeye? Si aho ntabwo ni Verediyana. Verediyana gute? Igicucu, urimo uranyita Verediyana? Nyoko wakubyaye ngende Verediyana? Njyewe naremeye gukubitwa, njyewe Yakora. naremeye gukubitwa. Gute wanyibasira bene aka kageni? Wambonye iwawe. Umugore wanjye umucoci umukocaguriye ahangaha yaragutwaye. Iki papa? Ngo iki? Wica umwana wanjye mwiteragiye, uramwica, akiramwica.